Bruce Melody ni umuhanzi ukunzwe cyane mu Rwanda kandi ni umuhanzi wigaruriye imitima ya benshi. Ngiye kubagezaho imwe mu ndirimbo Detail zigize iyi ndirimbo Pam Pam Pam. Iyi ndirimbo ikaba yarigaruriye abantu benshi ariko kubera ko yakoranye n'umuhanzi w'icyamamare nka Diamond Platnumz, umuhanzi uhagarariye abahanzi ba Afurika. Diamond Platnumz ni umuhanzi urenze cyane ufite abantu barenga abasubscriber miliyoni ibihumbi 8, 10 ku mbuga nkoranyambaga ze akoresha. Ibi nibyo byahaye nanone Bruce Melody akandi gahiti no kumenyekana. Ndaje mbasobanurira akantu ku kandi n'indirimbo nshya uyu muhanzi agiye gusohora cyangwa se arasohora mu minsi mikeya. Iyi ndirimbo ngiye kuyibagezaho nayo. Ikaze ndi umugaragu w'ibyegeranye n'amakuru Pelo TV, aho mbagezaho indirimbo nshya n'amakuru agezweho hano ku muyoboro wanyu wa YouTube. Ndabakiriye kandi nkomeje kugenda nshimira abantu mwese mwagiye mwandika ibyifuzo n'ibitekerezo byanyu muri komenti, mugakomantinga, mwarangiza mugakora like. Ni byiza cyane mugasubscribinga, mugakora na subscribe, ni ibintu by'ingenzi. Natwe tugomba kubaha amakuru yizewe 5/5. Impamvu uyu muhanzi Bruce Melody yakoranye n'umuhanzi uhagarariye umuziki wa Afurika nka Diamond Platnumz, umuhanzi urenze. Iyo umuntu afite Diamond Platnumz ni umuhanzi ufite imodoka nyinshi, afite indege ye bwite, afite imitungo, amazu, afite n'ibigo bya betting ibintu bya betting, ibigo betinga. Akoresha afite amafaranga menshi yinjiza cyane uyu muhanzi. Kugira ngo ukorane collabo nawe bisaba kuba ufite amafaranga ahagije. Bigaragara ko uyu muhanzi afite imodoka ya Brabus, umuhanzi Bruce Melody, ndaza kubabwira n'ibindi.